Karibu na none ku Gasusuruko TV urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye turabasuhuje aho muri mu bice bitandukanye rero uyu munsi twabateguriye ikiganiro cyiza kandi kigufi cyane cy'uburyo ki ushaka kuba ufite ibirayi ukaba wategura ifiriti yo mu bundi bwoko mutigeze mubona ni ifiriti ariko twifashishije amagi turaza gukata ifiriti neza ibirayi byacu nk'uko muri kubibona dukate ifiriti neza noneho tuyinyuze mu magi ngariya baradufasha barabereke turabinyuza mu magi noneho tubinyuze no mu ifarini ducisha mu mavuta muraza kureba ukuntu ifiriti irabisa neza ni uguteka ifiriti ariko noneho mu buryo busa neza ku buryo irabisa neza kandi iryoshye ushobora kuyirya yonyine udakeneye ikindi kintu turaza kwifashisha n'ibi birungo bibiri muri bo murabona nibyo ndibuze kwifashisha noneho tuze kwifashisha n'umunyu n'amavuta reka ntangire murebe uburyo nyitegura kandi mwibuke gukanda subscribe abantu batari bayikanda cyangwa wowe ugeze kuri iyi channel ubwa mbere rero ryo kubagezaho ikiganiro nitwa Josiane Iradukunda reka dutangire mbere ku buryo wayiteguramo mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro twabateguriye cy'uburyo ushobora gutekamo ifiriti ya speciale ifiriti mbese mu buryo budasanzwe
rero mwabibonye uburyo nayiteguye urabona ko isa neza iriho ya magi inyuma iriho agafarini irimo uturungo ku buryo ushobora kuyifata yonyine urabona ko natwe tugiye kuyifata yonyine n'agasarade n'akadeseri muri kukabona ku ruhande kironji ubwo rero namwe mwabitegura mukareba ibiryoshye cyane cyane birenze ntabwo wakongera guteka ibindi bintu uramutse ufite ubushobozi kandi wamaze kubona ubu buryo kitwaberetsemo Imana ikomeze ibarinde turabifuriza gukanda subscribe mukajya mudukurikira tugira ibiganiro byiza Imana ikomeze kubafasha njye na Josiane iradukunda mukomeze kudukurikirana bye